radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda akoze baraje ndende basoje turi kwa mbere ku itariki ya 13 y'ukwezi kwa 9 muri 2021 nkuko mubimenyereye rero buri wa mbere tujye gusesengura amakuru y'abanzi iki cyumweru turangije cyo kuva ku itariki 6 kugeza ku itariki ya 12 mu kuvuga ejo ku cyumweru bidatinze rero reka tutangire ku nkuru yavuzwe cyane muri cyumweru kandi ifite ikimariye igihugu cyacu kugira ngo mubimenye ni umubano w'u Rwanda n'Ubugande ukomeje kuba mubi cyane mutibite uwo mubano wagarutsweho ejo bundi muri mu kiganiro Perezida Museveni yagiranye na France 24 ni televiziyo mu Bufaransa muri icyo kiganiro Museveni niho yagarutse ku mubano w'u Rwanda n'Ubugande icyo kiganiro Museveni yagikoze ku itariki ya 8 y'ukwezi kwa 9 nyine muri uyu mwaka ejo bundi kwa 4 muri icyo kiganiro nyine nuko nababwiye Museveni yagarutse ku bibazo byinshi cyane murabona nk'aha ngaha yamanje yavuga nyine kudeta iriya iherutse kubera muri Guine avuga ko za kudeta zitagombye kongera kubaho ariko yagarutse no ku kibazo cyo mu Rwanda uyu Museveni rero ni muri interview nyine na France 24 yagarutse no ku kibazo cyo mu Rwanda ariko iyi interview murabona ko yakozwe n'uyu mugabo witwa Marc Pellerman ariko mbere ko agaruka ku kibazo cyo mu Rwanda nagira ngo mbabwire ko Kagame nawe hari izi minsi mu cyumweru gihindi cyayashize nawe yari amaze gukora ikiganiro n'abanyamakuru agaruka ku mubano w'u Rwanda na Uganda reka tumanze twumva icyo Perezida Kagame yavuze niho murumva ibyo Museveni yavuze kuko niho bifitiye niho rushamikiye niho ruzingiye wa mugani w'abanyarwanda iyo kiganiro cya Kagame cyabaye Perezida Kagame baravuze ngo agiye kugirana ikiganiro ni ukuvuga rero ko ikiganiro yagikoze kwa gatandatu kuko igihe cyaranditse ngo Perezida Kagame agiye kugirana ikiganiro na RBA Rwanda Broadcasting Agency ni ukuvuga mbese ibiro by'itangazamakuru by'abanyarwanda biriya byifite radio na televiziyo ni ku itariki rero enye niho Kagame yakoresheje kiriya kiganiro ariko mu bintu yagarutseho nyine Kagame nyine yagarutse ku bintu bikomeye cyane nk'uko igihe kibivuga reba nk'aha ngaha baravuga ngo muri icyo kiganiro Kagame yagaragaje uburyo Uganda iri kubaka imihanda ngo isibire u Rwanda amayira murumva ko bagarutse kuri icyo kibazo cy'umubano w'u Rwanda n'Ubugande kubera ko nyine Kagame atangiye kugira amakenga ku Uganda ishaka kubasibira amayira kubera iki abivuga turabibona hano mu gihe ngo barashaka kurutera ibibazo ngo muri Gicurasi 2021 itangazamakuru rya Uganda ryatangaje ko iki gihugu gifite umushinga wo kubaka umuhanda unyura muri Tanzania ukagera i Burundi unyuze ku gice cy'amajyaruguru yabo amakuru avuga ko umuhanda uzaca Kitangate mu gace ka Isingiro ugakomeza Miyotera Mutukura n'Ikaragwe uzahava ukomereza mu gice cya Ngara kiri mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bwa Tanzania aho uzavugana ku mupaka wa Kobero uhuza Tanzania n'u Burundi ngo ni umushinga uri mu rwego rwo guhima mu Rwanda kubera ko ngo rwafunze umupaka wa Gatuna wacagamo ibicuruzwa byavaga muri Uganda bijya i Burundi aravuga ngo mu kiganiro Perezida Kagame yagize icyo avuga kuri uyu muhanda yemeza ko ugamije gushyira u Rwanda ku ruhande ibi rero birumvikana kuko ntabwo ari uyu muhanda gusa kuko muri Congo naho hari undi mushinga wo kuzafata umuhanda uvuye mu Bugande ukanyura mu gice cya Congo ukazamanuka n'ubundi nawo ukazagera i Burundi ni ukuvuga ko rero Ubugande wa Mugani bwahahiranaga n'u Burundi cyane ubungubu rero hakaba hari ibibazo kugira ngo ugezeyo ibicuruzwa akaba ariyo mpamvu iyi mishinga yose yihari kandi ko kurumva u Rwanda rugomba kuba ruzagira ingorane kuko ibi nibigenda bityo u Rwanda bazaba barushyize mu kato kandi umushinga urakomeje kuko Museveni yavuze ko amafaranga ahari ndetse n'uwo muhanda wo muri Congo yavuze ko yiteguye no gutanga ingabo zo kugira ngo zizarinde aho hantu uwo muhanda uri kuko niho hari ariya mashiraniro y'u Rwanda n'Ubugande ibi rero ni ibyo igihe cyatangaje naho Perezida Museveni we rero ibyo yatangaje kuri la France 24 cyane cyane byerekeye u Rwanda reka tubisome muri iki kinyamakuru Veritas Info
inkuru yanditswe n'umuntu witwa Kanyarwanda. Ikintu gikomeye Museveni yavuze rero nuko yavuze ko muri Mozambique, muri iyo ntara ya Cabo Delgado, ndagira ngo mbereke ko intara ya Cabo Delgado ni ingiyi, murabona ko ifitanye umubano urubibi na Tanzania, ntabwo ari kure cyane y'u Rwanda. Na Kagame muri kiriya kiganiro kera yabivuze, aravuga ati tujyana indege mu isaha imwe, mu masaha abiri, tukaba atatu, tukaba tugeze, ati ntabwo ari kure cyane. Nibyo rero, ntabwo ari kure cyane. Ariko ikintu kirimo gikomeye ni uko Museveni, murabona Felitas nk'uko ubivuga, avuga ngo Museveni muri icyo kiganiro yabwiye France 24 ko umutwe w'ibyihebe byiyitirira idini ya Isilamu byigaragara agace k'igihugu cya Mozambique gakize kuri peteroli mu mezi ashize, ufitanye isano n'ibyihebe bya ADF biri muri Congo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Hanyuma uyu mwanditsi yaravuze ngo amakuru menshi yasohotse ku mbuga nkoranyambaga yemeza ko ibyihebe bivugwa muri Mozambique ari inkotanyi zagiyeyo gutezayo umutekano muke kugira ngo zibone uburyo zihungabanya umutekano wo mu bihugu bigize SADC, bya bihugu rero byo muri Afurika y'Epfo n'ibihugu 16, ngo kandi ko umutwe wa ADF nawo ufashwa na Kagame. Noneho uyu munyamakuru akibaza ati ese niyo sano Museveni yashatse kuvuga. Museveni rero yemeje ko yiteguye kohereza ingabo za Uganda muri Congo kujya kurwanya ibyo byihebe byo muri ADF, akaba ategereje gusa ijambo rya nyuma rya perezida wa Congo rimwemerera koherezayo ingabo. Ibi ni bikomeye cyane kuko no mu ijambo rya Kagame yavuze ko mu ngabo zirwana hariya muri Cabo Delgado na ko mu byihebe biri muri Cabo Delgado hano, yavuze ko harimo Abanyarwanda. Ese yabivuze azi ko hari Abanyarwanda yoherejeyo? Buriya ikibazo kirakomeye cyane. Abantu bakomeje kubyibazaho, baravuze bati iriya mirwano yo muri Cabo Delgado yakuyemo abantu benshi, igatuma iriya sosiyete tutari y'Abafaransa idakora. Ni ibintu bimaze imyaka, bimaze nk'imyaka 4-5. Abantu baba bakeka ko igihe u Rwanda rwari rufite umubano mubi n'Abafaransa, rugomba kuba rwaravuze ruti reka tubahime, rufata bariya abantu bo muri ADF bahora bica abantu muri za Beni, nabo ni abantu bashingiye ku mutwe wa Gisilamu, ariko bumvise ko bica abantu benshi. Beni bica abantu benshi, ariko iyo bateye igitero ntabwo hapfa abantu bari munsi ya 30 buri munsi, kandi koko ntibafatwa. Abantu rero n'ibinyamakuru byinshi byo muri Congo byakomeje kuvuga ko abantu ari Kagame ubaha intwaro kugira ngo bateze umudugararo. Abo bantu rero nibwo Kagame ngo yafashe abajyana muri Mozambique. Muri Mozambique rero agomba kubera abajyanye, avuga ati bariya Abafaransa bakomeje kunyirigataho, reka mbafate ahakomeye, kuko bari bafite iporoje ya gazi ikomeye cyane irimo amafaranga, kandi ngo ni gazi nziza cyane itabishya no gucukura. Kagame rero niyo mpamvu yohereje biriya byihebe biragenda birarasa, abantu bacukuraga iriya gazi y'Abafaransa bariruka. Ariko mu mvi ibintu by'imibano y'ibihugu ukuntu ari igitangaza, Abafaransa bagomba kuba baravuze bati yewe twabonye umuntu utwika umuriro, niwe tugomba kugira umuntu uzimya icyo bita. Murumva baravuze bati ikibazo ni Kagame, tugomba kumufata neza. Ibisobanuro rero ibi ngibi birimo birasobanura impamvu umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa wagize utya nk'akamashuro umwanya usubiye mu buryo ni uko babonye ko Kagame ari umuntu w'igihangange. Icyakora ahangaha ni igihangange, yaragiye rero abereka ko ntaho bazamunyura, abakubita akangunda ihene hariya. Noneho baravuga bati yamahiga wa mugabo, tugomba kumunyuraho kugira ngo turebe ko twagira amahoro. Nibwo rero bagiye baramubwira bati Kagame, ko tuzi ko ari wowe ufite bariya abantu muri Mozambique watubererekeye ukagenda. Nibwo rero bumvise ngo yagiyeyo ngo mu cyumweru kimwe ngo arabirukana bose. Ariko urumva ni abantu baziranye, ntabwo ibintu ntabwo bizoroha rwose. Murumva rero ni mu mashiraniro nta. Iyo umuntu abyumvise wagira ngo ni nka sinema, ariko burya nta kidashoboka, kuko biriya byo gutekinika bahora bakora mu Rwanda. Kagame ntabwo bikora mu Rwanda gusa, atekinika no mu bindi bihugu kandi bigakunda. Aho ngaho rero mushatse Kagame mwajya mumwemera. Ikindi nshaka kuvuga ku mubano w'u Rwanda na Uganda ni uko hari umugabo witwa nabyo birajya muri iyi ntuzi, umugabo witwa Lawrence Muganga, ariko tutarava kuri iyo interview ku kiganiro Museveni yagiranye na France 24, murabona iki kinyamakuru cyitwa Virunga Post. Rero ni ikinyamakuru u Rwanda rwashinze, murabona ko cyandika ngo Museveni tries to use France. Ni ukuvuga bati Museveni yakoresheje France 24 kugira ngo mbese yongere avuge u Rwanda ko ari rwo nyirabayazana, nicyo bivuga.
hanyuma rero yigi baba Museveni baravuga ko nyine Museveni ashaka impamvu zitarizo among fallacious claims bashaka impamvu zitarizo kugira ngo akomeze avuge ko urwanda rwafuze umupaka kandi koko nibyo ntabwo kubeshya ku rwanda rwavuze ko umupaka rwawufunze ndetse n'ejo ubundi barongeye barasaba abandi bantu bavuga ko bagiye kwambuka umupaka bagiye mu Buganda. Iki rero ni kimwe mu binyamakuru nyine cyavuze ko Museveni ibintu harimo atari byo ariko urumva n'ikinyamakuru kibogamiye ku Rwanda. Hanyuma rero nyine ikindi tukira kuri icyo kibazo cya Uganda n'u Rwanda ndagira ngo mbabwire ikindi kibazo cy'umugabo witwa Lawrence Muganga. Lawrence Muganga akaba ngo ari umuntu ufite ubwenegihugu bw'Ubugande akagira n'ubwenegihugu bw'u Rwanda. Uwo muhungu rero yize ngo muri Amerika arangije aza kuba umuyobozi wungirije wa universite yitwa Victoria. Byanditswe n'ibinyamakuru byinshi nk'ikinyamakuru cyitwa African News cyaranditse ngo Uganda ari universite ya Lawrence Muganga arete pour espionage. Mbese ndagira ngo nyine mbabwire ko umubano w'u Rwanda n'Ubugande utakiri mwiza n'umuntu urumva uyu Lawrence Muganga nawe baramufashe. Ariko reka ndebe Lawrence Muganga kuko bamuvuze ibintu byinshi cyane. Murabona ko ikinyamakuru cyo mu Buganda cyitwa Daily Monitor cyaranditse ngo CMI ni nka DMA yo mu Rwanda nishinzwe ubutasi. Bavuga rero ko bafashe umuntu w'umuhanga ya muri universite arimo aneka, ni ukuvuga rero ko bamufashe kubera ubutasi. Bakavuga rero ko yanekeraga u Rwanda n'uyu nguyu Lawrence Muganga. Uyu Lawrence Muganga rero amateka ye ni maremare ngo yize muri Canada ariko abonye buruse y'u Rwanda, ariko akavuga ko ari Umugande niwe wagandera ngo bahariya, kuko mu binyamakuru bavuga bati Ubugande burimo burica bashaka gufunga abantu babo. Kandi mu Bugande burya hari umuryango, hari ubwoko bwitwa Abanyarwanda. Uyu mugabo rero ni uwahariya muri za Masaka ariko akaba Umunyarwanda. Uyu mugabo ariko ibintu bye ntabwo bisobanutse kuko ngo yiga muri Canada. FPR DMA iriya yo kuneka ngo yaramubwiye iti ugomba kudufasha kwica Himbara. Himbara muzi ko yari umuntu aramubabwira n'umuntu wari umujyanama wa Perezida Kagame, noneho ntibumvikane. Himbara akagenda akajya yabanje guhungira muri Afurika y'Epfo, ageze ahabona batangiye gukubita amasasu kayumba Nyamwasa aravuga ati ni njye utahiwe, ari aranyanyumba yigira muri Canada. Ageze muri Canada rero yasanze uyu muhungu yigayo. Uyu muhungu rero ahubwo ngo aramwifashisha kubera ko bari baziranye mu Rwanda akiga. Noneho aravuga ati Himbara ni dogiteri, ni umuntu w'umushakashatsi ukomeye cyane. Himbara mu byo yanditse yavuze ko ni ibi ngibi. Himbara yavuze ko mu byo yanditse bambe uyu Lawrence Muganga yifashishije Himbara kugira ngo ashobore gukora iyandika umwandiko yagombaga gutanga wo kugira ngo abone doktora, iriya diplome y'ikirenga. Murabona Himbara yaranditse hano aravuga ati, yabyanditse ku itariki enye, aravuga ati Kagame, abishi ba Kagame bashatse kunyica, noneho Lawrence Muganga niwe wamfashije. Uyu Lawrence Muganga rero inzego z'ubutasi zo muri Amerika icyo gihe ngo habaga iriya witwa Nyakarundi kwa hari ngo mu 2019 hari mu 2019 noneho aravuga ati mu 2019 nabonye I save a call, nahamagawe na Lawrence Muganga ampa inkuru ngo he gave me shocking news, ati yambwiye inkuru y'incamugongo. He told me that one of defense attaché to Canada and the US had assembled a team including amwaramubwiye ati amwaramutelefone mu 2019 atelefona Himbara nyine yarakiga muri Canada nawe abwira Himbara ati attaché militaire, umuntu uhagarariye ingabo z'u Rwanda muri Canada no muri Amerika, yashyizeho itsinda rigomba kukwica, ati kandi nanjye ndirimo. Barambwiye ati none rero witonde urabyo urimenye. Himbara rero ibyo bintu abisubiramo yongeye kubyandikaho ku itariki ikurikiyeho, avuga ko Kagame yashyizeho imashini yo kushaka kumwica yari yobowe na Brigadier General Nyakarundi.
nkabonye ko ariwe washinze ejo bundi bamushinze biriya bya DMI aravuga ati rero muganga niwe wabimbwiye yatambwira ati kuko Nyakarundi yari yamubwiye ngo agomba kujya muri iryo tsinda muhana amafaranga ati yatabimbwira mba narapfuye Nyakarundi rero ni umuntu wahoze aratashe militaire muri Amerika no muri Canada niwe rero Brigadier General Vincent Nyakarundi niwe washatse kwicisha Himbara noneho uyu nguyu Lawrence muganga wari muri iryo tsinda aramubwira ati nyabona ko bavuze ngo mwice biragenda bite noneho iyo rero uyu mugabo avuga ati ntabwo nzasubira mu Rwanda ngiye kwishakira akazi Bugande birumvikana agomba kuba yaravuze ati ko navukiye Masaka nubwo wenda afite pasiporo y'u Rwanda kuko bavuga ko afite pasiporo y'u Rwanda n'umugore akagira pasiporo y'u Rwanda ariko urumva yahisemo kwigira mu Bugande kandi koko murabyumva nasubira mu Rwanda bazamunyuza mu rya kuko urumva yatatiye igihango niwe baramubwiye bati jya kwica umuntu akavuga ati ibyo nize nabijora ngewe muneke ngiye ahubwo kubivuga murumva ko ari mu mazi abira ni ukuvuga rero ko igihe FPR izamubonera izamunyuza muri ryo uyu mugabo rero Himbara yanditse inkuru ebyiri imaze kubereka kubera ko arimo arashaka nko kubwira zire nzego za Uganda avuga ati uriya mugabo muramubeshyera ntabwo ashobora kwicana ntabwo ashobora gukora mu Rwanda ati kuko iyo abakora mu Rwanda ntabwo aba yarambwiye aba yaraje kumbwira ko uriya Brigadier General Vincent Nyakarundi ashaka kunyica ati ni ukuvuga rero ko ibyo muvugaho atari byo numva rero ko ibyo umwana w'u Rwanda na Uganda ntabwo byoroshye hari ibyo ngibyo byo kugira ngo u Rwanda barushyire mu kato hari ibyo ngibyo gukomeza guteragurana abantu bafunga bamwe bafungura abandi mbese ni ibintu bigikomeye cyane reka n'abareba ba perezida murumva ko iyo bagize batyo bafashe ijambo umwe asa naho acyurira undi ntabwo ari ibintu byoroshye rero ndetse bishobora no kuzavamo intambara aho bukera indi nkuru yavuzwe rero n'urubanza rwa Paul Rusesabagina muzi ko bari baravuze ko ruzasoma muri iyi minsi ndetse bavuze ko bishobora kuzaba ku itariki ya 25 z'uku kwezi hagati aho rero umuryango Lantos Foundation wandikiye Abongereza bavuga ko bagomba kwiyama uriya ambasaderi bashyizeho Johnson Businge Lantos Foundation rero nk'uko nababwiye yanditse ibara ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa 9 muri 2021 bavuga bati ntabwo bandikiye minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubwongereza bavuga ko ugomba kwanga kwemera ambasaderi Johnson Businge nk'ambasaderi w'u Rwanda mu Bwongereza bamwagiriza ko ari umuntu wica uburenganzira bw'ikiremwamuntu cyane cyane ko muri bukavuga kuri Al Jazeera ko yavuze ko ari bo banyishyuye amafaranga kugira ngo bashimute Rusesabagina ndetse bakohereza n'indege bakanayikodesha kandi noneho Rusesabagina bamufungira hariya urubanza rwe bamwe mu manyanga mbese barerekana ko uyu Johnson Businge atari umuntu ugomba guhagararira ibihugu bye ahubwo ari umuntu ugomba kujya mu bucamanza iyi baruwa rero ntabwo yashimishije abantu bo mu Rwanda bahize nyine bahamagara bya binyamakuru byabo nabyo bihita byandika murabona nka nk'uyu witwa Edmund Kagire muri iki kinyamakuru cya Kiti Press yaranditse ngo se koko ngo Rusesabagina ngo ni ukuvuga ko ngo ibitero by'u Rwanda nk'uko babivuga umukobwa cyane cyane ngo niba bivuze ngo se ngo bivuga ko koko ngo Rusesabagina ngo ibitero byaterwaga ngo ni ukuvuga ko babyitira leta y'u Rwanda kugira ngo ikunde imwambike icyasha ahangaha rero aba bantu ndabona baragiye bashyiramo uyu munyamakuru Edmund Kagire murabona ko yashyizeho ifoto ya Twagiramungu na Mukashema na Rusesabagina ariko impamvu yabashyizeho ni uko murabona avuga ngo Rusesabagina ngo yari mu mugambi umwe na Maitre Innocent Twagiramungu wari umujyanama ndetse na Mukashema kugira ngo ibitero bya FLN muri Nyungwe ngo babyegeke ku Rwanda ariko baratanga ibimenyetso ariko ugasanga atari ibimenyetso bifashe urabona ko bagiye nyine muri telefone ya Twagiramungu bagakuramo za mesaje WhatsApp urabona ni mesaje WhatsApp hano WhatsApp net Innocent Twagiramungu ni ukuvuga rero ko Innocent Twagiramungu buriya bagiye muri telefone ye bakupurura ibintu byose bya WhatsApp yagiye yandikirana na Rusesabagina urabona ko hari byinshi WhatsApp muzi nyine iriya porogaramu ya Pegasus bahoze bavuga ko murabona ko hari WhatsApp n'ubundi biriya byose bavuga ko u Rwanda rwakoresheje iriya porogaramu ya Pegasus kugira ngo baneke abantu bari hanze nibyo kandi biragaragara aho u Rwanda rurireze n'ubwo rwahakanye ngo ntabwo rwayikoresheje
ntakundi babona ziriya nyandiko bakwiye muri biriya biganiro bakwiye muri WhatsApp utagiye mu telefone zabo kandi kugira ngo ujye muri telefone zabo ni uko nyine bakoresheje iriya Pegasus ntabwo ari byo gusa kuko uyu nguyu Edmond Kagire no ku itariki ya 12 yarongeye yandika indi baruwa nayo imwe yanditse ku itariki 11 inyandiko imwe yanditse ku itariki 11 nyine yibaza Rusesabagina impamvu mu rubanza rwe bavuga ko ibitero byose byo mu Rwanda byo muri Nyungwe babyegetse kuri Leta y'u Rwanda hanyuma mu gitero cya kabiri mwambi mu nyandiko ya kabiri niho yibaza kuko niba Rusesabagina ibyo yakoze ari ibintu byerekeranye na diplomasi ni ukuvuga ibyerekeranye ububanyi n'amahanga aha rero nyine nk'uko naberetse harimo inyandiko bagiye bakura mu matelefone ya bariya bagabo nababwiye ibyo bintu rero byerekana nyine u Rwanda ni hahandi rurirega kuko rwakomeje guhakana ko rudakoresha Pegasus kugira ngo runeke abatavuganwe nayo bari hanze none biragaragaye koko ibifite kuko nta kundi baba barageze muri telefone z'abantu badakoresheje iriya Pegasus mbibutse nyine ko no muri cya kiganiro Perezida Kagame yakoresheje kimwe na nigeze kubabwira na bya bigarutseho avuga ko abantu bashaka kuvuga ngo fungure Rusesabagina ko nibiko bidashoboka kwa zamufunga kandi bakamucira urubanza rwose ko ubwo reka tubitegereze nababwiye ko urubanza rwe rutegerejwe mu minsi iraza indi nkuru yabaye kimwe muri iki cyumweru turangije n'ifungwa ry'umwarimu Professeur Kayumba Christopher Professeur Kayumba Christopher yari umwarimu muri kaminuza muzi ko yari amaze umwaka muri gereza ya Mageragere bavuga ngo bamufashe ku kibuga ngo yasinze ariko iyo urebye usanga baratangiye kumurenzaho kera cyane kubera ko nyine yaratangiye kuvuga ibitagenda ni umuntu rero w'umuhanga cyane wigishaga itangazamakuru muri universite Kayumba rero Dr Kayumba Christopher barongeje ubundi kwa kane baramufata baramufunga murabona n'ikinyamakuru cya RFI Radio France Internationale kiravuga ngo Professeur Kayumba Christopher wari warabaye umuntu utavuga rumwe na leta arafunzwe kuva kuwa kane ngo baramwagiriza kuba yarafashe umukobwa ku ngufu ngo mu 2017 bakavuga kandi ko ibintu byo kuvuga ko yafashe umukobwa ku ngufu byaje ari uko amaze gushinga ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi iyi rero ni inkuru y'umudamu witwa Aurore Burare wari i Kigali ntabwo ari we wenyine wabivuzeho murabona iki kinyamakuru cyitwa Afrika News nacyo cyabyanditseho kivuga ko umuntu utavuga rumwe n'ubutegetsi witwa Kayumba Christopher baramufunze bamugerekaho ibintu byo gufata umukobwa ku ngufu abandi babivuze na bangaba la nouvelle tribune nayo murabona ko mu kinyamakuru hashize iminsi ibiri bayanditse nayo yaranze yavuga iti Rwanda Christopher Kayumba opposant à Kagame arrêté pour viol. Murabona rero ko isi yose yarabivuze yahani Kigali Today ni ikinyamakuru cyo mu Rwanda nacyo cyaravuze ngo Dr Kayumba Christopher yafunzwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwatangaje ko kuri uyu wa kane tariki ya 9 Nzeri rwafunze Dr Kayumba Christopher hanyuma murabona rero ni inkuru yabaye kimumu yavuzweho byinshi ariko icyo twavuga ni uko mu Rwanda iyo ushinze ishyaka ni bya bindi Victoire Ingabire ahora ababwira Dr Bambe Victoire Ingabire ajya avuga ati umuntu iyo ashinze ishyaka ritavuga rimwe n'ubutegetsi ntabwo bivuga ko yanze ubutegetsi cyangwa ko hari icyo apfa n'ubutegetsi iryo shyaka rero kuva yarishinga yagize ingorane zikomeye cyane niyo mpamvu yaravuye mu nyungu none bongeye bamusubizamo kandi umuntu yaramubwiye ati mu Rwanda iyo bagufuze ubwa kabiri ntabwo uvamo yaravuze ibya Kizito Mihigo yavuze ibyiri ubyoya Jay Polly umuntu wese uvuzwe mu Rwanda agasubiramo iyo asubiye mu Rwanda murebera akantu ntabwo yongera kuvamo nta bishoboka buriya rero Kayumba Christopher dushatse twamusezeraho kabisa aha abantu benshi bose babimbwiye baravuga bati buriya Kayumba Christopher ibyo byararangiye ni ukuvuga rero ibi bintu byo gufunga abantu kubera ko bashinze amashyaka Leta y'u Rwanda yagombye kumva ko umuntu ushinze ishyaka nta kibazo kirimo ahubwo bagombye kubashyigikira kuko burya igihugu kitagira amashyaka atavuga rimwe n'ubutegetsi kirirara naho ubundi amashyaka atavuga rimwe n'ubutegetsi agera hakaba cyangwa bakavuga bati kuko hari imanza wenda turimo dukora ibitari byo ngibyo rero bya Dr Kayumba Christopher hari umukobwa ngo wamureze
ngo bajye babona ngo witwa Umutoni ngo yamufashe mu 2017 ngo akiri muri university ariko mwabonye ko u Rwanda rukoresha bari bakobwa nabo ndababarira nko ya Umutoni ndamubabarira kuko uruva ngo mugore mbwe batigende bivuge ariko nyine umukobwa murumva ko ubuzima bwose burangiye bimeze nk'ibyahanga iby'uriya ambasaderi Eugene Gasana wo muri runi muzi ko nawe wabwo umukobwa yakoreshaga hashize imyaka Eugene Gasana amaze kwangana na Kigali yisaba ubuhungiro muri Amerika uwo mwanya w'umukobwa ati ati yaramfashe rwose ati nangije kurega nawe icyo gihe muzi ko yanyuze mu y'abagabo ubanza nuko yageze akatsinda ariko nawe uwo mukobwa yaragiye hanyar rwose aramuza aravuga ati ambasaderi Gasana yaramfashe ati yafashe ku mbaraga. Ibi rero ngira ngo abakurikira kuri za Mwanda simuzumva ikiganiro cyanyuze kuri imwe muri za YouTube ikamba ya Jean Paul Ntagara. Hariho ikiganiro bavuga bati uko abantu bo mu gatsiko ngo bakoresha abakobwa baragenda bakabaha ngo amasomo, bakabaha amasomo y'uburayi, bakabaha amasomo yo kurogana, bakabaha amasomo yo kugira gute noneho bakabashora hanze, babashora hanze rero bakabwira ati mugiye n'umugwa. Harimo ubutumwa bwanteye kwibaza burimo bwatanzwe n'umudamu witwa Illumine Karinganire. Illumine Karinganire n'umudamu uvuga ko yagiye mu nkotanyi akiri umukobwa mutoya ngo yaramaze kubyara noneho baramujyana mu bijyana mu nkotanyi ariko avuga ko bagiye bamukuranwaho aravuga ati abakobwa bagiye mu nkotanyi ntimukababone buriya babisenze agira ati kuko umusirikare wese iyo igihe ashakiraga wese yamwinyongagaho ati buriya n'abantu bashize byarangiye iyo abivuga rwose usanga biteye agahinda. Abo bakobwa rero n'ubu ngubu bakomeje ntabwo ibyo bintu FPR ntabwo yabiretse abakobwa bari rwose kandi uwo mudamu aravuga ati icyica ni uko ari abakobwa bo mu Rwanda gusa ati ntugire ngo harimo bavuye Uganda cyangwa bavuga ati n'aba bose ubona ngo bavuga ngo babaye ba Miss Rwanda ngo ni ba Miss bateye nk'ibisabo ati barya bose barashize baba barangije. Ubwo rero urumva ko icyo kiganiro muzakirebe cy'umudamu Illumine Karinganire niki giteye iyo ukibonye uravuga uti ese mama umwari w'umuyobozi w'u Rwanda akazi arajya FPR ko izamara abantu ibica ibice ibakubise udufuni ibice ibaroze ibice ariko ibice no ku mutima kuko bakubwira imirabaroga ku mutima buze umukobwa w'umukobwa wabwira ati jya kuroga igenda uryamane muri ya muntu ariko nurangiza uzamubeshyere cyangwa se nurangiza umwice. Urumva ibyo bintu ku bana b'abakobwa abanyarwanda kazi bose barambabaje kuko urumva nta kundi ibintu bimwe na bimwe babashyiraho iterabwoba ni ibintu rero biteye ubwoba leta y'u Rwanda leta ya FPR nako ibiriya byose ni ibikorwa bya FPR FPR yagumbye hari kongera ikisubiro naho ubundi abanyarwanda igiye kubashyira mu gihirahiro giteye ubwoba. Murumva rero Christophe Kayumba yararenganye Dr Christophe Kayumba arimo y'abagabo tumusabire naho amasengesho no gupfukama naho ubundi ntabwo byoroshye. Ibindi bintu by'akarengane nshaka kongera kugera ko ni ibintu by'umudamu wa Gilbert Shyaka ni inkuru muri iki cyumweru gishize yabaye kimomo. Uwo mudamu ubuhamya bwe nanjye narabwumvise nabwo urabwumva ukamera umeze. Uwo mudamu rero ni inkuru mubona kuri iyi foto nshyizeho ya Ishema TV. Ishema TV ntabwo nayasubije ngo mbugurishe amagambo yayo ariko uyu mudamu avuga ibintu bikomeye cyane. Aravuga ati nari njyanye n'umugabo wanjye tugiye mu bukwe nako bari bagiye gutabara umuntu kuko n'abantu b'ibyumba hepfiri hafi y'umupaka wa Gatuna. Ati tugeze i Gatuna tubona abantu badukurikiye baraduhagarika ati ni ukuvuga noneho batubaza ibyangombwa. Aravuga ati umugabo wanjye we irangamuntu yarayifite ati njyewe irangamuntu ntawe nari mfite ati baramfata baranjyana ati umugabo wanjye hagati aho yari kuri telefoni yigira inyuma sinzi aho yagiye ati niwe waramufashe bakamwica simbizi. Avuga ariko ko uyu mudamu baramujyanye bamarana icyumweru hariya muri sitasiyo y'Iremera ariko aravuga ati bankubise inshyi mu matwi ku buryo ubungubu mu matwi numva harahuha umuyaga urumva nyine ko tempo baremenye buriya. Ariko ikintu cyantangaje nuko yavuze ati hari akamashini k'amashanyarazi bashyize mu maguru atakanye imashini gateye ubwoba ati najyaga mbyumva muri filime ati sinari nzi ko mu Rwanda bihari. Murumva rero mu Rwanda nabo bagomba kuba urumva ako kamashini ni uko uyu mudamu nyine murabona aracyari muto agomba kuba yaragize isoni zo kubivuga ariko ni akamashini gashiriza izi mizirazuba buriya ni ibintu bikomeye cyane. Iyo abivuga yarabivuze ndavuga ntariko yarabaye rero cyane iyo abivuga rwose hari n'aho agera hakarira hanyuma ariko avugamo ibintu bikomeye cyane. Aravuga ati abo bantu baravuga ngo mu gihugu ngo baragitsindiye ngo twebwe tubaze kugikiniramo akavuga ati ese igihugu ni icyabo
kwigihugu cy'abanyarwanda nibo bayagitsindiye nibategeka ariko bari kabanyarwanda babaye mu Rwanda kavuga ati navukiye mu Rwanda abo bose bavuga ngo bari kubohora bakaka kuko jibeshya kambibutse ko ari mu bindi byumba inkotanyi serari muri za byumba zikaba zarishe abise jibeshya karero yaramaze imisitanga ibiganiro avuga ati inkotanyi zishe data ntabwo nzabicicika uyu mudamu nawe aravuga ati icyo nzi umugabo wanjye avuga nuko inkotanyi zishe se akaba abisubiramo akavuga ko adakunda FPR ati ibyo ngibyo rwose byaravuga ati nanjye nabihamye uyu mudamu nawe aravuga ati nanjye ariko igihe cyanjye kizagera mvuge n'ibyanjye kuko nawe ntabwo yabivuze cyane ariko avuga ko ababyeyi be nawe iyo byumvise mu magambo ye wumva ko nawe ababyeyi bishwe na FPR ni ibintu rero bikomeye nta kandi karengane nako kari mu Rwanda iyi nkuru urabona uyu cyuma Hassan yashyizeho kuri 12 ni ukuvuga kuwa gatandatu ariko murabona ko bimaze kugera mu 2053 by'abantu bayirebye ni ukuvuga rero ko n'ubu muri iki cyumweru kirangira yarebwe cyane kubera uyu mudamu ubuhamya atanga buteye ubwoba cyane cyane ubwo bw'amashanyarazi bashyira hagati y'amaguru agomba kuba ari ku gitsina nyine nuko yanze kubivuga murumva igashiriza nyine ya mizirazuba nkuko nawe mbivuga ni ibintu bikomeye cyane agomba kuba yarakubititse kandi ngo yamaze nk'iminsi irindwi urumva rero iminsi irindwi bagushiriza ntabwo ari ibintu byoroshye cyane maze rero mwese mwarimu dukurikiye n'abazatwumva ndabashimiye reka turekere ngaha nababwiye ko amakuru y'u Rwanda bari menshi nta bavuga ngo azayarangize ariko niba ngo amanyuremo muri makeya rimwe na rimwe ngashyiraho n'icyo ntekereza ngaho rero mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard naho kuwa mbere utaha.